Tuyofata imyaka itatu cyangwa ine nta munyamahanga umucura umuririmbyi winjira mu Rwanda, tubanze duha umwanya abacu tubahe orientation nziza natwe bakuru tubafashe. Amafaranga babaha miliyoni zigera ku ijana bose bazazamuka nabo bagere at least muri 60. Ikibazo iyo babikoze twebwe abacu babaha make, sibyo nkubwira se? Bazana umuntu wa miliyoni ijana wacu bakamuhesha tu bisobanura ikibazo se ko muvu. Okay, abantu bavuga ko gutukana nanone ari umuco nyarwanda. Mu muco nyarwanda ngo harimo gutukana mpangara nguhangare, nta kibazo nano barakureshya. Kinyarwanda habamo ikinyabupfura, habamo kubaha. Nta muntu utukana, kirazira gutukana, kirazira no gutinyuka n'umuntu ukuruta ngo bana mubwira amagambo muta abo mungana. Hari aho mugeze umuntu mukuru ntumubwira uja kugira uti ariko niko sha ntabwira umuntu mukuru niko sha papa buku ndimo ndashyiramo imbaraga nyinshi cyane kuri ruti kuko yarankundiye. Yego, ruti antera saa moya mu gitondo akaza saa tatu ya nijoro agataha saa sita akaba ari igihe umubwira nti nyamuneka utarama byarangiye. Donc afite icyo ashaka. Ibyo kandi na Buravani yarabikoraga ahatangiye kumva ko agomba kugira. So you the choice live intore Masamba Butera. Iryo zina niryo cyane abantu benshi ntabwo bazi Butera, ariko ndarigira riri no kundaga muntu. Yego, Butera yahoze umaze kubona Butera aho ndi uba kwi ku noti niba ari ijana niba ari icumi ya kera yo muri Congo Belge tukiye. Yego yego yego. Uriya rero yari intore ikomeye cyane, wasimbuwe na Nyiraneza. Wasimbuwe na Nyiraneza, hari ndi yahise zari iriho Nyiraneza ya zero baduka. Butera ntago yize asimburwa na gato. Yari intore ikomeye cyane, intore y'ibwami nawe watoje data sentore. Hanyuma none baza kunyitira iryo zina kwabonaga nzavamo intore koko. Ni sawa cyane, turishimye ndetse duhawe ishema no kuba tugiye kuganira n'intore Masamba. Abantu benshi bamumenye mu bihangano bigiye bitandukanye, ariko cyane cyane bigaruka ku muco cyangwa gakondo muri rusange. Akaba rero kandi no gutegura igitaramo 30/40 y'ubutore, tukaba tugiye kuganira ku bintu byinshi bigiye bitandukanye, ariko tunibanda kuri kariyeri ye ya muzika muri rusange. Umunsi we wagenze neza? Umunsi wanjye wagenze neza ariko uri busy cyane. Ubu ngubu mvuye muri repetition, nta n'ubundi nari nagiye no gusaba ngo banabyimure wenda nzazi ejo, ariko gahunda ni gahunda, reka njyeyo koko. Yego Masamba, dukunda kubona bagutumira mu bihugu bigiye bitandukanye cyane cyane hanze y'u Rwanda. Ngiye ndashaka kubaza nk'umuntu umaze gukora show hanze, yaba mu Bugande ahandi, ubona ntuza umuco wacu bawukunda gute cyangwa se bawakira gute? Results zabo zo kumva umuntu nka Masamba baririmbira indirimbo zo mu Rwanda biba bimeze gute? Ikigutangaje ni uko niyo naririmba ntavanga mushimwe zira ndimi zose za Igifaransa, Igiswahili cyangwa Icyongereza, ndimba mu Kinyarwanda. Kandi abantu bose baba bameze neza, bari mu mwuka, bishimye. Bivuga ngo dufite music nziza ikunzwe cyane hanze, ariko ubona ko abantu bataratangira ku exploita cyane cyane mu gihugu. Nk'uko bivugaga, nkorera kenshi hanze kandi abantu biraniza festival zintumira. Iyo festival zagutumiye buriya ziba zishaka kugira ngo zibone icyo bita music identity, bamenye ngo ni iyihe. So rero iyo uboniye abantu ukuntu bishimye, batumva ururimi, batumva n'amagambo arimo ntacyo bumvamo, ariko bajyanye nawe bishimye, uravuga ati wow, mbega ibintu byiza. Donc barishima bakagira ngo mujye mubibona n'ahantu henshi, yewe n'abo mu bazungu n'aho ngaho bavugaga ibugande n'ahandi hose. Gusa ikiba ni uko nyuma baza bakambaza bati hari indirimbo twakunze ivuga iki, ngashobora kuyisobanura? Burya rero n'umunganzo witangiye gusobanura indirimbo sometimes utakaza sensi yayo neza, kuko ururimi rwacu kugira ngo rujye mu Cyongereza cyangwa rujye mu Gifaransa, kubera ko rukozwe mu buryo buri mu bisigo, hari n'igihe udashobora no kubisobanura neza, ariko uragerageza ukamubwira uti buriya byashatse kuvuga ibi n'ibi n'ibi. Nyine numva mu ndirimbo
ashobora gusobanura mushire mu gifaransa ngiyimushizemo ubwo yameze nibaza ubwo ugiye gukusobanura umuzungu uti naravuze ati nakomereye imbuguyu wabivuga mu kimu gifaransa hari ibyo udasobanura gukagenekereza uvuga uti harye wabo ibi bishobora gusa nibihe reka ngo example yego iyo twe tuvuga duti uriya uyu mukobwa ni mwiza yego mwiza uyu nguye ureba Brenda afite amaso y'inyana amaso y'inyana twe tubona ari byiza cyane ni kalite ku bazungu ni bifu ntabwo ushobora kugereranya umukobwa mwiza w'umuzungu umugereranye n'amaso y'inka cyangwa iki abonye ko umwitiranije n'inyamaswa so ibyo rero iyo utangiye kujya ugerageza kubihimbamo ibindi bintu kugira ngo yumve ko ya maso wavugaga y'inyana washimye iwanyu uyitire uyashima mu buryo bwawe mu buryo bwabo nabo ba bibakurura kuko inka kuri twebwe nubwo ari sacré tuyubaha tuzi iki kamaro kayo bwacu kamaro kayo mu mata no mu bindi ipi ni no mu muco wacu inka kuri bo ni inyamaswa ibaha amata ikabaha n'inyama niyo mpamvu bagaburira ibishyimbo n'inyama n'ibintu byose nk'abantu bose hari abo mubona bashishikazwa no kwiga umuco nyarwanda atari abanyarwanda ari aba mu mahanga ariko ukabona bashishikajwe no kwiga umuco of course nabaye mu Bubiligi burya kera nakubwira yuko barabikunze ku buryo bahise badusaba yuko twabigisha ndetse tunabita n'izina twabitaga ibirezi tugize kwigisha groupe y'abazungukazi barabyiga barabimenya tuba presenta muri embassy yacu umunsi umwe hari spectacle sinzi sinibuka biba na ngombwa yuko ndetse banabatumira muri festival yitwa FESPAD yego baza banabyina ya ndirimbo mwumvise nagize yitwa amarebe n'imena twarezwe mu mahanga baraza barabibyina abantu bose barabaza umukazi barabikunda cyane niyo tujye kubyina usanga bashaka kubyina umuco wacu ni mwiza cyane ku buryo sometimes nanjye ndeba ukuntu hanze bawushidukiye bawukunze ndavuga ni wawe kubera iki iwacu bikiye ariko urareba ugasanga aho bigeze ari heza cyane iwacu yego ni ritme yatangiye buhoro buhoro ariko ubu ngubu hageze heza cyane turashaka rero tubishimangire ni nayo kimwe mu mpamvu z'iki gitaramo 30/40 kugira ngo dushobore noneho kuraga abato bawukomeze kandi tubawukundisha tubabwire ko ukunzwe no hanze ukunzwe mwabonye turne ya Buravan yagezeho noneho ava muri R&B ava mu bindi ajya muri gakondo agarura identite nicyo gituma yagize na succès nyinshi do mukabona Ruti ahageze mukabona n'abandi benshi ibyo byose byerekana yuko byibuze umaze gucengera mu rubyiruko ni nacyo cyane nkatwe bakuru twashakaga twe tubyina tuvamo duhereze abana nabo bakomerezeho ukomeje kuri icyo ngicyo cyo guhereza urubyiruko cyangwa se abakiri bato kugira ngo bawukomeze hari abantu batekereza ko kugira ngo umuntu akurane umuco amagambo y'ikinyarwanda mazima ari uko agomba kuba yaravukiye mu muryango nko kuvuga uti se nturi yarabigutoje umwana utaragize amahirwe yo gutozwa n'ababyeyi akwiye gukura hehe umuco akwiye kuwutora hehe iki ni ikibazo cyiza cyane kera abantu baravuka kera ba data na ba sogokuru baravukaga bakajya mu itorero bakabajyana mu itorero yego kuguvu ndetse yari ishuri niryo ryari ishuri ibi byose bakabyiga by'umuco bijyanye na no gukunda igihugu kugitabarira kugikorera bikaba ari ishuri ritorero yego ubu ngubu ntago bigihari haje amashuri y'abazungu n'ibyago buriya twagize cyane kubona amazungu baratuzaniye biriya bintu ibyacu turabyibagirwa ni nacyo kibazo dufite cyane bivuga ngo abana b'ubu baravuka yashobora no kuvuka mu babyeyi batavuga ikinyarwanda batakizi badafite uwo muco ugasanga barishakisha baribuze yego icyo gihe rero harimo amatorero atangiye kuza yigisha abana kugira ngo babanze kwanza biyubakemo ubunyarwanda biyubakemo umuco kuko igihugu kitagira umuco buya kiracika cyane
iki gihugu cyari cyaracitse mushize murabizi imyaka 30 twishimira 30 ni yo kwishimira ukuntu aho cyavuye naho kigeze ubu ngubu no kuvuga ko cyari cyaracitse ubu ngubu birimo biraza ariko nta base kimwe rero mu bintu saba nubwo wenda mbivuze kare mu kiganiro kitaraba nuko habaho programme nzima nziza mu mashuri yo kwigisha abana no kubokipa bakamenya umuco bakamenya amateka bakamenya ikinyarwanda cyiza bakakivuga cyiza hanyuma bakumva ari abanyarwanda cyane kurusha uko baratubwongereza cyangwa igifaransa cyiza cyangwa icyongereza igihe mfite akisa nziza uriya afite akisa mbi ugasanga ari byo abantu badisikita bajya mu kinyarwanda ugasanga nta kiriho so la base ni ukuvuga ngo nta tugomba kubona platform nziza yo kuremamo abana bacu kugira ngo bashobore kuba abanyarwanda umuhanzi bita Bulldog yigeze kuririmba ngo abakatwigishe nibo baturusha ubuswa ubona babikoza barimo baboneka hari abantu bazi icyo kinyarwanda ku buryo mu gihugu hose haboneka abantu batanga ubwo burezi ababivuze mu bundi buryo sinabita abaswa babaha ibyo tawe utanga icyo adafite abenshi babarimo hari n'ababigisha cyangwa se banamwigishije simbizi baje bava hanze yego barahungiye muri za Uganda bahungiye muri za Tanzania bazara abagandi bazara abarundi bazara abatanzania icyo kinyarwanda umuco ntawo bari bafite yahuye nabo be nabo ngabo asanga ntacyo barimo bamuha yego ariko ndibaza ko nyuma y'imyaka 30 iyi excuse ntayihari hariho abantu bavuga ikinyarwanda cyiza bakizi bagikunda ahubwo nuko nugushaka uburyo umuntu abishira mu imbaraga nyinshi bikajya muri programme zose z'ishuri yaba muri primaire secondaire kugera muri university ushaka kumirwa ujya mu nama inama itegura umuganura par exemple bikaba mu cyongereza bigatangira oya urabizi bagatangira bentroduza mu kinyarwanda inama yose karangira igeze mu cyongereza cyangwa nuri numu emusaka yavuga ngo ubwo ngo rero tuzatangira du following ibintu hanyuma twa updating abaturage hari n'ikintu tazi rero mukaganira gucya me muri aba bantu bose baje batandukanye ari bo bavuga igifaransa gusa batavuga icyongereza ari bo baje gutegura inama y'umuganura usanga umuntu ari muri Google arimo aragenda uko okuvuze akubita muri Google kugira ngo amenye ngo ukonaza kubivuga cyangwa se baganahimana bavuga mu cyongereza akavuga mu gifaransa bikaba gatogo ariko byose bibaye ikinyarwanda abantu bagira inama nziza cyane kandi bavuga umuganura umuganura uri mu mateka yacu bavuga Nyanza twataramye bavuga nibindi byinshi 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 nta wabarenganya ni generation itara bya bindi bavugaga itaragize amahirwe yo kumenya icyo kinyarwanda yego kandi iyo generation iri mu buyobozi iri mu bafata ibyemezo no kugira ngo gusa umuntu arebe ikintu yabaho umwanya ariko nabo bakagira umwete wo kugira ngo bakimenye bakivuge begera bakizi babafashe kugira ngo ibyo byose bibe ushobora kujya mu gihugu nigeze kujya mu Rusiya no mu bindi no mu Budage n'abantu bize bavuga icyongereza bavuga igifaransa ariko ushobora kumirwa umujya mu nama bakavuga ikidage ukimenye cyangwa ntukimenye ariko baravuga mu rurimi rwabo n'abashinwa yego yego abashinwa yego perezida w'umushinwa ajyana umusemurira bibaza ko nta cyongereza yumva arakiza harana cyumva yego so ni question ya nabyo ni colonization iki turi mu mutwe kumva ko indimi zo hanze arizo zifite akamaro nizo zerekana kuri intellectuel uri intelligent kuvuga indimi tuvuga z'ibyongereza n'ibifaransa njye mbibwira abantu ni indimi zo guhahisha ni indimi zituma dukomunika nabo hanze batamvu Rwanda ariko si ngombwa kugira ngo zize mu nama zacu cyangwa se mu bindi nta mpamvu nimwe so byakagombye kubamo ariko ibi byose nibijya muri programme z'amashuri abana bato bakiri bakiga none bakabaho n'indi effort igomba kuba ku babyeyi gufata abana bakiri bato bakabasha mu classes numvise hari amatorero bakabigisha ikinyarwanda bakabigisha kubyina ikintu cya mbere gituma umuntu amenya n'ikinyarwanda akamenya n'umuco n'ibindi byose nuko message zica mu ndirimbo yego umwana namera indirimbo akayikunda akayinoza sigeye nkunda ukuntu abajene bubu ari baruti impakanizi n'abandi benshi bakizigenza bariye ways ba Jules ba Lionel Lionel jabone mwabonye ko Lionel yaje akava mu birege akaza kuririmba wangabiye urumva value urwanda rwo rurabishaka cyane ariko rushobora gukubitana n'abantu
eskere barabikunze cyangwa se babibona gute ni igihe cyose umuntu agomba kwiyumvamo ko hari intambara agomba kurwana intambara yo kuba umugabo intambara yo kuba umugore mwiza intambara yo ni struggle yego yo struggle yo mu Rwanda tugomba kwijyamo kugira ngo ikinyarwanda n'umuco wacu ushobore kugera so Imana ngira nuko noneho music yacu nkatwe twagiye turimba zimwe za kera z'abasoko nizo baduhaye niho murage baduhaye abubu bazifata ashobora no gufata n'indirimbo nk'iyo kera akayikora ku buryo umwana w'ubu ngubu umujene bangana cyangwa se iri hasi ashobora kuyumva langage ubu ngubu yego barimo badukorera aba bajene irimo iratuma ibyo byose birimo bibona solution buhoro buhoro me ntibibe muri music ntibibe muri industry ya music gusa ariko bigiye cyane cyane mu zindi nzego zishoboka nyirango mujya mwumva ko na His Excellence avuga ati nyamuneka ni mufasha abantu bamenye ikinyarwanda bavuga ikinyarwanda birayajya kubivuga akabivuga kabiri gatatu kane yabo nabo murumva cyane unabikomojeho uti wenda ati n'abajene b'ubu hari uko babigenza ku buryo n'umwana w'ubu ngubu yumva icyo abashatse kuvuga wowe uri mu bantu bizera ko ururimi rukura rukaguka ku buryo amagambo amwe n'amwe bagenda bayakuza bakayahindura mu gihe kigezweho cyangwa agomba kuguma ari yandi y'umwimerere ururimi rurakura mu muco urakura yego mu muco habamo ushobora no gutira ariko ntumira bunguri ibyo watiye hari amagambo amwamwe ashobora kuza ari meza ariko ni amagambo yahe uba wazanye ubundi mu bihugu nk'ubufaransa cyangwa ubwongereza bagira ibyo bita academy francaise academy adono I think yuko no mu Rwanda ishobora kuyihari aho amagambo mashyaza bakayigaho ubukire buba mu Rwanda bundi nuko hari za dialect zindi hari kinyarwanda kigomba kuvugwa na bose ariko hari amagambo amwamwe uko abagoyi bavuga uko abakiga babyumva bavuga uko abarera bavuga uko n'abandi bose bagira za ksa cyangwa se n'andi magambo mwumvise enyanya gihe hari amagambo amwe nagiye mbona muri campaign bajya nko rwose nko ushobora kurenganya umwana umujene wahimbye indirimbo agakubitamo enyanya cyangwa agakubitamo ibindi ukavuga ati ibyo binyarwanda tuzere n'ibimene ikinyarwanda cyane kisho kwari cyo kunkombo ariko ni Rwanda amahavu so ubwo no kuvuga ngo ibyo bije bijya muri academy bakabiyungurura bakavuga ati aya ngaya turarekuye singira ngo se nicyo intego y'umuco yakabaye urakura ubona amandi magambo ariko rugira kadri imwe abantu bavuga bati reka tuyungurure sof abahanzi burya bagira liberté yo ku expressing ibyo batekereza mu bundi buryo iyo bitajemo gutukana gushira isoni kubahuka ariko guhimba amagambo amwamwe ashobora gutuma icyo kinyarwanda kimera neza ngira ngo babijyanye neza ibyo byadufasha akunda kuba si hano mu Rwanda gusa no muri Amerika na conflit iba hagati y'abartiste na academy zo navugaga francais cyangwa anglaise kuri za terme bazana sometimes biba ari intambara buri munsi icyo gituma babarekuye bavuga ati abangaba sawa ariko mu mashuri hari amagambo amwe amwe abartiste bavuga utashobora kujyanamo ari nanjye bambwira nuko ugenda ishuti y'urubyiruko arigenda batumira tukaganira nimubwira niho amagambo agezweho nayahe ibiri mu mihanda mujya muvuga imihanda ese muhora mu mihanda ko numva mumbwira ngo mu mihanda haravugwa ibi mu mihanda haravugwa ibi nimumbwire bambwira amagambo ngashakisha mu kinyarwanda aya ngaya bizagenda mu gato nkirangara gato vuba indirimbo irasohotse y'aya magambo nahoze numva so kandi biri fane umva bijyanye n'indirimbo bimeze neza iyo bidatukanye bifite uko babisobanura ikibazo se ko abantu bavuga ko gutukana nanone ari umuco nyarwanda mu muco nyarwanda ngo harimo gutukana mpangara ngo uhangare nta kibazo barakubeshya kinyarwanda habamo ikinyabupfura habamo kubaha nta muntu utukana kirazira gutukana kirazira no gutinyuka n'umuntu ukuruta ngo banamubwira amagambo muta abo mungana hari aho mugeze umuntu mukuru ntumubwira tujakubwira uti ariko niko sha ntawubwira umuntu mukuru niko sha papa sha papa sha papa ibintu urimo sha mama ibintu urimo mama sha no
ariko umuntu mugenzi wawe mubwira duhara amagambo mu kirwanda n'ikinyarwanda ni rurimi ruri rishi cyane ku buryo hari limite bakushyiraho ibyo byose kutamenya ikinyarwanda no kudashaka kukimenya kukimenya bizanamo gutinyuka nta mpanga nguhangare ntibibaho na gato So ibyo baba batubwira baba batubeshya ngo ko kera wenda abantu bavuga bataramye hanyuma hakaza umugabo n'undi akaza bagatukana bakemezanya hanyuma wemeje undi kugira ngo rebe ko nta gifura kirimo baba batubeshya ntago ari byose no ntago baje batubwira ngo batukana babaga baganira bagashyoma baka bagaterana ubuse ariko ashobora kukubwira n'amagambo amwe utumva noneho bikakurakaza kubera ko utayumvise ukareagisa nabi ubwo nibwo bakwita igifura ariko ubundi ntago bibaho ni ururimi rwiza cyane dufite abahanzi nk'uko bivuze rutije we arimo ndetse na Jules Santore muri rwa rugiye twavugaga ya programme yo kugira ngo dufashe abantu kumenya ikinyarwanda cyangwa se abahanzi bagira urwo ruhare mu gufasha n'abatu batari iruhande rw'umuco cyangwa se batari hafi kugira ngo bige icyo kinyarwanda ubona ari nk'uwuhe mwihariko kuri rutije we uvuga uti ngo uyu afite uburyo yanadufasha hari umusaruro yatanga hari uruhare yagira kugira ngo ururimi rwacu arugeze kure nubwo tuvuga mu kinyarwanda ariko burya niyo mpamvu j'investi beaucoup ndimo ndashyiramo imbaraga nyinshi cyane kuri ruti kuko yarankundiye yego ruti antera saa moya mu gitondo akaza saa tatu ya nijoro agataha saa sita akaba ari ryo mubwira nti nyamuneka gutarama byarangiye donc afite icyo ashaka ibyo kandi na buravani yarabikoraga aha atangiye kumva ko agomba kugira so iyo ureba his excellence aradusiga cyane bikambabaza iyo ureba ukuntu ame iri organized ukuntu iri organize murabizi nkatwe twebwe ba kera twagiye ku rugamba turizi tuzi imyaka turimo twebwe ni 50 na uza kubwira ko ari hasi muri za 40 na uyitwa Kadogo nawe ni 48 n'icyenda arimo aregera 50 twese turi muri za generation zo hejuru la jeune generation chance bafite nuko tukiriho tugihumeka kuza kudukuramo ayo mateka n'ubwo bumenyi urareba rero ugasanga kwemvisa muri jire muri ruti kwemvisa no muri aba bajene biravuga ko yanganzo yawe cyangwa se na yangendo yawe wakoze ukiri muto ukifite imyaka yabo ni wanagenda imana yaguhamagaye uzagenda ufite umutima umeze neza kuko usize umurage iyo ureba rero bajene byaranshimishije cyane njya ndeba amaspectacle nagiye muri spectacle ya ruti par exemple ku ntare hari abantu abenshi bari hanze kurusha bari ndani that's why mbega n'abaorganije manager wa ruti ni nawe wagira ngo twamugize manager wa gakondo ni nawe urimo urategura iki gitaramo cya 3340 muza kumbaza nyuma niyo mpamvu twafashe igitaramo tukijyana muri arena kugira ngo atagira usigara n'umwe sibyo rero bavugaga byiza abajene basitangiye gukunda gakondo ibintu nanjye ndeba nkavuga wow ubu ngubu niyo Imana yampamagara nonaha tukitandukana cyangwa n'ejo bundi nagenda numva meze neza cyane kuko jyewe ubundi nta n'ideni mfite kabisa nta deni mfite ibyo nagomba gukora nagiye mfite imyaka 22 mfite 22 nkora ibyangombwa nshaka igihugu nkoresha inganzo irakora inganzo iratabara irigisha irarekwita amafaranga araboneka abasirikare baraboneka jyewe ubu ngiye nagenda neza n'Imana yambwira ati dore n'umwanya wawe uri so nuko rero urema abandi bantu ibyo nakubwira ukuntu RDF dusiga iyo ureba abajene ndareba ukuntu bakora parade nareba ukuntu bameze ngahita nibuka twebwe bo baranambaye bameze neza barasa neza barakeye
nakwibuka parade twakoraga nko ku murindi umwe afite kamba mbiri undari miguruwazi undari mu masogisi yatobotse kompanyi yari imeze gute kompanyi muziki yakoreshaga ingoma y'uruhu ingoma umwe afite jembe undafite amasafuriya undafite imifuniko soka arimo byanga avuga ni wow none ukareba none la jeune generation yego irimo neza irabikura irabikunze ntabwo twebwe rero kuri kote gakondo cyangwa nahande twagomba kuba kubira uruhande ahubwo tugomba kugendana na vision ya president wacu kuko aravuga ati tugomba kwinvestisa mu rubyiruko giye umutima wanjye no kwinvestisa mu rubyiruko ninjira je vais vous donner un exemple gatoya ninjira mu rukerereza nasanzemo abantu bamwe bananduta yego ndumutoza tebireba abantu babyinye muri za Nyanza barembye muri za ballet bakakubwira amateka ngo babyi barimo kuva muri 74 ndavuga n'abantu nibirarangiye rero ubu ngubu mwebwe mujye kuba bajyanama mbagira bajyanama yego mujye nimuririmbe nkabakoresha nimwe mukoresha ibingibi nimukore ibingibi nkaba ariko ndashaka la jeune generation kuko nibiguma kuri abo ngabo muri mwazagira cyane so icyo mbwira mfite muri jyewe nshobora kugenda nkajya ahantu nkaruhuka niyo nafata vacances nkazijyana hehe nziko ebana inyuma yanjye abana barahari kandi benshi cyane ubu ngubu Gino Kizigenza asigaza kunsura always turaganira cyane nabandi benshi babahanzi bavuga bati ni gute natwe turashaka kubyinjiramo nta base dufite yego ariko ngiye kubera ko nabaye hanze nabaye muri Amerika nagiye muri Canada nzi jazz nzi R&B nzi source yazo kuko nanyi nkunda gakondo burya muzumve melanjamo jazz unda jazz cyane so no kuvuga ngo hari uburyo ushobora gufata music yawe ukayorienta ugashyamo même des sonorités z'ahandi bigatuma n'umuntu wese ayikunda ayemera apana kugora wumva ko bagore beza uko yaribwaga be n'Imana yaribwaga ariko bigomba kumera la jeune génération yarize ubwo bwenge bwo kugira ngo umuntu amerange ashemo n'ibindi byo nabukuye kuri Yusundu na Ismail muri Senegal aho yambwiye ati imiziki yacu twebwe turi abantu b'abagriyo bazi ko turirimba ni nk'ukwanjye bazi ko mva muri famiye atari kugomba gushyamo akandi kantu gatuma n'undi muntu utari umunyarwanda abigirwa abajene rero ubu twavugaga abo ngabo bambwiraga bamaze kubyumva basigaye bashyiramo akandi kantu k'akanovera muri muziki yabo bisige byihuta kwinjira mu gutwi k'umwana muto kugeza ku myaka 8 akaririmba Musomandera akaririmba Cunda imaje iyo umwana muto w'imyaka 10 yaririmbye Cunda ndamureba amaso ese uzi icyo bivuga ati kuri tonton ntabyo nsa yundirimba uririmba urayiza tereka n'ukuri ntacyo ariko ndayikunda uyikunda urabyumva se nta kintu numva ariko arayiririmba yose yarayimemorije arayimara la jeune génération barimo gusa nuko bagifitemo ikintu cyo kumva ko umunsi u Rwanda rwavuze ngo tujye gufata nuko nimo ndabivuga baraza kunyica aborganiza ba managers tujye gufata imyaka 3 cyangwa 4 nta munyamahanga umucura umuririmbyi winjira mu Rwanda tubanze duha umwanya abacu tubahe orientation nziza natwe bakuru tubafashe amafaranga babaha miliyoni zigera ku 100 abose bazazamuka nabo bagere at least muri 60 ikibazo iyo babikoze twego bacu babaha make sibyo nkubwira se bazana umuntu wa miliyoni 100 wacu bakamuhesha tu ebyiri nazo zikaza so nicyo gikwereka ibyo bintu iyo ugiye muri Tanzania cyangwa muri Uganda cyangwa muri Kenya usanga bavuga indirimbo cyangwa Nigeria ibyo byose ni abari muri industry baba njye mbabwira ko industry yacu ya music iri ruhinja bagashaka kunkubita ngo bafitemo abahanzi ngo bakomeye basigaye baririmba muri Amerika Amerika yihe exactly burya Amerika yihe exactly ibaje umuhanzi wumva ko ari igitangazwa ngo ati mpa CV yawe ya festival wakozemo international wagezemo ni zingahe wakumirwa naririmbye Paris ndirimbira abanyarwanda 20 naririmbye mu Bubiligi abantu Washington 13 munani abantu 800 barasimbuka
abarundi n'abanyarwanda nari Washington mbigitangaza muri Rwanda Day tuvuga igitangaza bakagira ngo nimero that's diko yitwa kandi yanagiye so leave it cyari hasi siko bimeze yego ariko par contre yego par contre ikintu ki abantu batajya bamenya le ballet nogo ngiye le ballet national yigiye muri za festivals iri hanze Mallorca Mataf muri America muri Canada batahana toujours des trophées la danse de la danse la danse ya tu ifite amatrophée menshi cyane bikombe byinshi cyane sinzi impamvu batajya banabyerekana ibyo bikoreka yuko ntaho byatanira rero ari music ari na danse ko babye twavuze byinshi ariko icyo nkubwira cyo ntucike intege giye ubona kubwira ngo nishaka après iyi spectacle shatse razongera gukora spectacle nyuma y'imyaka 3 cyangwa 5 nzaba nzi ko deja bo tuzaturi kumwe bari kuri lineup gukora ntabantu nizeye nimo ndakurikira repetition zabo nimo ndakontrola timbre zabo na couleur zabo nimo ndabafasha kugira ngo noneho bagire icyo batanga kizima ushobora kuvuga uti ngiyi la jeune génération igiye gukora ibintu ikiza urubigarutse none none uvuga uti bare nationale zana ama trophy menshi agiye atandukanye kandi n'umuntu yibarizwamo kubera iki mutazizana ngo muzitwereke twereke abana babajene yuko bya bintu birimo amafaranga hari giye abana bato yabibwira yuko kubona Juno Bruce Melody King James abandi baririmba ibisanzwe bambaye amasheneta henze bavuga ubuzima bayemo buhenze aryo bigira amafaranga ko aribyo birukiramo ariko ntitubereke ko n'umuziki gakonda ahubwo abawukora ari bafite amafaranga kurusha nabanga batubona kubera iki mutabituzanira ngo tubibereke ibyo uko bibirahari tuzabibona gute uzatumire abayobozi muri ministere batandukanye ubwo nzi bare national ikiri muri sport hari byo nabonye yimukijya muri my culture nabyo nabibonye so ifite ibikombe birahari niyo myaka yose birahari reka nzaze kubasura aho ngaho aho uzakora ikiganiro noneho Misawa cyane. Masamba afite igitaramo 30/40 y'ubutore. Umuntu ari kubona ahantu handitse 30/40 y'ubutore. Arabatabasha kubitandukanya. Ni kubera iki 30/40? Yes, reka mpere kuri 40 inyuma gato. Yego. 40 kubera ko nibyo bita kariyeri. Iyo bavuga kariyeri y'umuntu uhita utangira kera uri umuririmbyi cyangwa uri byose. Ariko kariyeri cyane cyane no kuvuga ngo utangiye kubona ko ari cyo kintu kizaguhemba kizagutunga so giye rero imyaka 40 ndi muri kariyeri natangiye mfite imyaka kuvata amafaranga nari impunzi nari Burundi ndi impunzi imyaka 14-15 aho ngaho nari ntangiye kubona amafaranga meza ya spectacle nkaho bose muvuga babahanzi batumirwa bakabona amafaranga a partir hari ya mbere nabonye nibwo nahise mbona ko kame iniyo karirenye ko nabonye menshi nkora za competition mbongera amafaranga meza ndetse binatuma nava ni wacu njya gupanga ibyo by'abajene njya gupanga muri ghetto muri ghetto a partir yaho ngaho rero niho navuze nti karriere yanjye igiye kuba oriente umpamagaro wanjye n'uyu imyaka 40 rero nimo nshaka kwishimira ni kusubiza amaso inyuma nkareba inzira yose naciyemo yego itari yoroshye ariko irimo irimo succès achievement nishimira achievement nishimira cyane ntawuzi sinshaka kubitinza ngo bibe ntegereze 50 cyangwa neze 60 ntago nganira n'Imana yego ariko mu gihe ngifite imbaraga n'abana babone ko nite nakoze ikintu bahari bareba bazaba bahamya kandi nabo bakomeze ari abantu basabaga bikire na 30 ngo mbihuze na 30 ndabanza kwanza mbipanga na team ya management yanjye ati reka tubikore tuzabikorera iki giki n'iki bihurana rero bo ninzira ndende utangiye guhimba utangiye kubona amafaranga uraryoshye umeze neza uje natangiye kugira amafaranga meza ariko noneho bigeze muri za 2022 ngira ngo mpita njya
mfata njya ku rugamba mfata yanganzo yanjye ndayijyana ndayikoresha tanga umusada dufasha itanga umusada mwinshi tuma haboneka amafaranga ya fundraising kora konera bikoraga abantu bakinjira ma spectacle bakariha kandi bakariha neza amafaranga menshi n'utafite amafaranga atanga inka hazamo ko izo ndirimbo noneho nzijyana nkazijyana ahantu muri za sentiment ahantu hari impunzi aho mureba nazengurutse ibihugu byina nazengurutse Afrika yose nge gushaka abajene kugira ngo batabare izo ndirimbo zikabafasha bwacya abana bagahaguruka bakagenda ngo ni recruitment hanyuma noneho akabona mobilisation kugira ngo abantu bakunde iyo cause yego kubumvisha iyo cause igitera nkabanza kwanza kubera ko giye nari namaze kuba forme muri RPF barakwigishaga ibintu byose hari za political schools nyinshi twagiraga ndabyukara twagiraga mu mazu twihishe twicaye hasi tukabikora saa 8 cyangwa saa 9 abantu basinziriye twari mu bigo by'abandi batabimenya ibyo rero bigatuma no muri mobilisation mbanza kwanza kwigisha urubyiruko mbanza kurwereka n'impamvu zo gutabarira igihugu hanyuma narangiza noneho ikintu cyamfashaga cyane nuko nabigishaga gutyo nkabigisha iby'igihugu gutabarira igihugu gusezera ubuhunzi narangiza amemuta nkabicisha mu ndirimbo message kihuta cyane nkubu indirimbo itajya imvamo ishobora kubera ya Cecile ivuga ngo gira ubuntu nawe wagiriwe ubuntu iyo ndirimbo ntabwo yava mu muntu no ntabwo twari gukoresheje cyane ntabwo ya Cecile niyo umumama umwe witwaga Karigirwa Jeanne yari muri groupe yitwa Isamaza yego yarimo umubyeyi ari hano Nyiranyambirwa Suzana barabanye yego so nibo baririmbaga indirimbo yamobilije byagezeho tuyigira imwe ya mobilisation et sensibilisation kugira ngo abantu batanga amafaranga batanga ibyo bishoboka byose bafashe urugamba ndetse babonera abasirikare benshi so ibyo rero RPF buriya nabahanga cyane ubwo maze kugeramo hari nibindi bashobora ku ndi mu maboko yabo hari ibyo bashobora ku kuvuga bati urajya muri ibi urajya muri ibi niko bimera yego urajya kuri front line kurasana urajya muri politique urajya muri service ya finance cyangwa production iki ariko aravuga ati inganzo uyu muntu afite reka tuyibyaze umusaruro muri ubu buryo yego bahita abari yo cadre banjyanamo abari yo nkoresha kandi ubwo rero boroso babyukaga kuko nanjye numvaga nkomeje muri ya nzanjye ariko birahindutse noneho muri ya kariyeri navuye i Burundi nkorera amafaranga stop ubu ngubu nabaye w'icyama ni ukuvuga ko ibyo nkora byose ibi byose nababwiye byinjira nibifasha urugamba ntabwo ari jyewe bireba so ndabikomeza rero ubwo iyo myaka 40 iraza turataha ndakomeza noneho nongera kongera kujya mu kibuga mu byukuri najyanye inganzo ndayigisha mba n'umutoza w'itorero ryitwa indahemuka itorero ry'umuryango pendant longtemps ibi byose bikaza bikikubita kuri 40 nkavuga nti iyi myaka ngomba kuyishimira yego cyane cyane nayishimira ngifite imbaraga ngishobora gusimbuka ngishobora guhamiriza n'abandi hanyuma noneho mbereke yuko byagize akamaro nabo babana 30 rero yo ni kubera ko ningi namwe la generation murimo muza aho u Rwanda rwavuye uru Rwanda mureba muri mwishimira mufite amatara agera rigiye ndeba amatara nkumirwa mvuga ndi yo ku Rwanda muri zano n'amatara ko nageze hano kare wabona umuhanda ukavuga nari bihanda nari ibintu gihugu kinuka kirimo amaraso nabi nta muntu n'umwe buri wese yifuza ko yabona hatorokera akava akagenda agahunga kubera ko nta kintu na kimwe cyari gihari ubwo aba bantu bose batungwaga nta kintu cyarimo na gito iki gihugu cyari cyarapfuye cyarashize neza kirazuka kigira abavunyi kandi bose barongojwe n'indongozi nkuru ari His Excellency orienta wemera kwihangana mwihangana abantu bajya mu mazu batayafite abantu bahungutse bari masse badafite abantu baba bakajya mu mazu bakabihoza
akabwiye ati nimuvemo abanyirayo batahe bava muri Kongo bava muri Tanzania baraza uraturuturanye nuwishe wishwe kwihorera reka da ukabivuga akabijyana neza akabijyana ari gihe yewe sinzi nkamwe babaje ne kubera ko ntago mumuzi kera yewe ngira imana namubonye kera none namubona ukuntu tuvuga nti ni Rwanda rwagize Mesia so iyo myaka yose twishimira ni imyaka 30 Rwanda aho rwavuye rukaba rugeze ahantu heza iyo nayo ndashaka kugira ngo nyirage no ntubwo rubyiruko rukomeze nanarwibutsa yuko tugomba gufeta hamwe na jeune generation iyo myaka 40 inganzo gakondo kandi cyane cyane nkaba ndi umwe utarigeze uhindura ngo ngiye mu zindi style cyangwa ngiye mu bindi nakomeye kuri iyo nganzo ndayigisha ndayitoza n'ubu kandi akaba ariyo ngirimo ugutatu ya struggle na 40 y'ubuhanzi n'ubuhanzi ariko byose birimo ubuhanzi yego bisashwe bimeshe byambaye ubuhanzi gakondo gakondo kabeza ni sawa cyane ngiye kwajya no kubiciro reka mbaze kandi kubabazo umuhanzi wa gakondo kwera ko twacyana n'abandi bakora secular music bakavuga ngo kera kuri coding byabaga bitugoye ngo ugasanga n'umu producer ntashaka guha umwanya cyangwa ukirirwa uzengukana CD umunsi wose kujya ubona abantu bagura iyo CD nige abantu ba gakondo kwera ko n'ubundi byari ibintu bikiri kumvikanwa cyane cyangwa se bigikunzwe bitameze na secular byagendaga bite nk'umuntu wa gakondo nabo bahuye n'icyo kibazo cy'ama studio nkayo cyane cyane ko ahuraga n'abajene abo bita aba producers batanabyumva ahubwo bo baranakubise cyane nkanje nageraga imana ngasohoka nkajya hari nyeganyega mumva nayikoreye i Bugande ku producer witwa Steve Steve, nikera cyane kuko yaranagarutse na hano nyizanye ibi mbona na pri muri 2007 ya ministeri y'abakozi kubera ko nashikarije urubyiruko gukora so urumva ko abenshi hano barahangayitse cyane kugira ngo babone uko bagira kubera ko wahuraga n'aba producer batabizi iki nacyo nta mafaranga ariho kugira ngo akore production so byari intambara ikomeye cyane wabonaga n'ibintu byinshi wabonaga bitazafata mu nzira za gakondo kubera ko abantu baje bava hirya bafite imico itandukanye bafite agatogo k'imico bafite agatogo k'imyumvire bafite ibintu byinshi byarimo akavuyo udashobora kumva nindi umfata nindi warujisitire nindi ugiye ikintu ntawariho so abo bose kandi bari bakiri bakene ubwo twebwe tutangira tubigisha abajene hazamo je crois la génération qui vient ya Deben je crois ba Tom Close ubwo hajemo nabandi ariko bigenda buhoro buhoro bizamuka ariko ndavuga abo ngabo rero barapfuye barakubititse ngira ngo natwe tukoma no kugitaramo nameze nk'ubu noneho hasigaye haradutse n'ikindi kintu umuproducer araguhagara uzi ko nakoze beat nahamagaye n'undi wandika text umuntu mu minota 10 ajyamo indirimbo ikabirasohotse yirira amafaranga ubyararyoshye ntibazababeshye ngo barahangayika bararara bike barize system uzi kwandika yahariye manager ati uriya mumena amafaranga kuko azi kwandika lyrics uriya acuranze mu gitari ndayumva ndayikunze azigangiye gushyira mu ijwi agashyira mu ijwi minota 30 akavamo indirimbo mukumva hano yabiceye byacitse ni sawa cyane indirimbo za campaign zafashe igihe kinini nanagushimira ahubwo umugabo bita Karifani hari indirimbo mwakoranye wagiyemo ninge wa mugusuggestinze ndamubwira ati yanaguhamagaye turi kumwe ati fata amasambu muhamagare akunda abajene ntago ari bubyange wahise umubwira ngo nyohereza numve urayumva uhita uvuga ati ejo turi coding narabikunze cyane inshuti y'abajene niyo mpamvu ku itariki 31 rero abajene urubyiruko n'abakuru twese tugomba guhaguruka tukajya muri BK Arena kugira ngo dutaramane na masamba kuri 40 na 30 zumve marno kari akantu uragakubise muri studio mu
nanditsemo ibyo ngomba gukubitamo na ruti eh ndanije arama ati dore ko tuzaya twita tuzaje tukabye ibi gusa eh nisha ibi ngibi n'umusaza ufite urabimanuka azabibyina eh yemu ndabaje iyo bampamagaye buri munsi ndabwiye ni mumbwire gusa birasaba iki bimeze bite kabisa ni ubupfura ni ubutwari bukomeye cyane kandi abajene barabikunda kandi barabikubahira cyane nari ndimo ndavuga ko ku itariki 31 nibwo Masamba za bari gutarama muri BK Arena za bari kumwe na Ariel Ways ndetse na Ruti Joel kwinjira ni 5000 ku banyeshuri ibigira ngo banashyiramo post kugira ngo abantu bayibone kugira ngo bagombe kuzahaboneka imyaka 40 ari kuduha umuziki yadufashije gutabara igize igihugu yafashije ibintu byinshi bya bitandukanye ndetse anatoza umuco benshi bagiye batandukanye tike ni 5000 ku banyeshuri 10,000 20,000 ndetse na 35 nta matabula azaba hari ku bantu bazitabira cyangwa nari amatike gusa azaba hari utazo kuno cyahageze ni ibindi ni sawa cyane amati kungo ari kuboneka he kugira ngo tugane no kumusozo nzaza ahubwo ndi gutekereza ataje ahubwo twanaserera nzamwizanira ya urayibonye ya nabyina tuzazana rwose wenda kumuzana nzamutahana ariko ntacya ko kumuzana ko nza nisaba cyane reka tugane ku musozo dushimire Masamba n'uri ariko dushishikariza abantu kuzaza ku itariki 31 z'ukwezi kwa munani muri BK Arena ni imyaka 30 y'ubuhanzi ndetse na 30 yo kuba igihugu kimeze neza tukibona kimeze gutya kibohoye agira ngo rero mwese amatike mujye kuyashaka mwayabona kuri hari website yo kuyaguriraho hari link hari online hari n'ubundi buryo barimo biga kugira ngo fiziko zagira ku bantu ariko nawe abantu bareba kuri iyo link bakayagura uze kuyaduhera iyo link turaza kuyifata tuyishyireho abantu bari burebe ikiganiro nyuma baze guhita iriho nta kibazo turaza no kugishyiramo wicaraho ushaka yego ushaka iburyo imbere inyuma ushaka kandi hejuru
ariko technology iri gutangira bimeze neza bisaba cyane ngira ngo cyashimishije no abadiaspora bakunda abantu umuntu araguka akavuga ati nguriya ndagukunda amasamba naramubonye muri Canada nguriya abantu ijana ntazi ariko ndabaguriye ni ibintu bitangaje byiza cyane urumva kare gikundiro ni sawa cyane gira ngo reka dushimire masamba kwera ko ni gihe kiba cyatujyanye nago kiba kiri ku ruhande rwacu ariko twese kabisa kiri ku ruhande rw'Imana ariko kandi mbibutse ko masamba yasohoye indirimbo nshyashya yitwa insinzi yayisohoranye na video tsinda yayisohoranye na video iri kuri YouTube channel ye masamba intore mwagenda mukayireba mukayisharinga n'abandi ndetse mukashyiraho comment na share buriya birafasha cyane twebwe reka tuzasubire ku munsi wo kuwa kane dushimire mwese mwafashe time tukubana guhera ku isaha 11 blessings.